Uzira ukuririmbira umusaza indirimbo, abandi bose bari kureba bakanura amaso. Niyo mpamvu nyine urangurira Jewe inkoko kubera ndakugurira umufana ikintu. w'umusaza, umufana we. Njyewe narakubwiye ati nta muntu twigera tubona mu buzima bwacu ku isi. Fata gutya, wafata, vuga ati ibyo nsabye bibe Mana. Ibyo Shyira hano. nsabye. Shyira hano ku meza. Shyira hano. Bavuga ko bakajwi, dore, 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 dore. Ibyo Vuga ati nsabye bibe ibyo Mana. nkeneye bibe hano. Amazina yawe witwa nde? Nitwa Valentine. Ntabwo uri witwa Dore Imbogo? Wapi. Ntabwo witwa Dore Imbogo? Ntabwo witwa Dore Imbogo? Wapi, nitwa Valentina. Waryemera. Ntabwo witwa Dore Imbogo? Iyo ni indirimbo. Si ubwa mbere umbonyeho, si ubwa mbere umbonyeho. Nakubonye uri kumwe na Amazina yawe witwa nde? Nitwa Valentine. Fata gutya n'amaboko yombi. Ngenda gira, egera hino. Njye ntabwo nkora. Umva se, ngwino hano wowe. Wowe ngwino hano. Wowe watse amadolari 20. Ibyo Fata hano. nsabye bibe Fata Mana. gutya, fata gutya, urafashe. Nanjye se. Vuga ati nkeneye umugisha. Nkeneye umugisha. Ibyo ibibaye bibe. Ibibaye bibi. Koko aba ari ukuri. Koko. Uzatanga ubuhamya n'abandi bose. Nzatanga ubuhamya n'abandi bose. Yewe.